Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu turabakunda cyane kandi Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza cyane wo kumva ijambo ry'Imana tugiye kumva ijambo ryiza cyane n'ubundi Imana yateguye ko twumva mbese reka tubende dusenge Imana mbere yo gutangira kugira ngo Imana ituyobore Mwami Yesu tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe turagutumiye kugira ngo uboneke ari wowe uvuga igihembo igikoresho cyawe gusa kandi abateze amatwi ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma buri wese umuha amahirwe kugira ngo agaciro k'iri jambo akagira ke kandi rigire icyo rikora ku bugingo bwa buri wese mu nyungu zawe no mu nyungu ze mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma ijambo yanditswe hano muri Zaburi ya 71 turasoma imirongo itageze kuri 3 rwose 20 gusa cyangwa se 3 n'agace gatoya gusa mbese ubwo reka dusome tugeze hariya aho twumva umwuka tuyobora kugarukira hafi cyane Dawidi yandikira ijambo nyine Uwiteka amuyoboye yaranditse ngo Uwiteka ni wowe mpungiyeho singakorwe n'isoni kubwo gukiranuka kwawe unkize untabare untegere ugutwi unkize umbere urutare rw'ubuturo aho nzabasha kujya mpungira aya ni amagambo makeya ariko yerekana ko Dawidi yarageze mu gihe akeneye Imana cyane ahari kurusha igihe cyabanje kuko ahangaha ari mukubona ko ari gutabaza ari kuvuga amagambo mbese y'umuntu koko ufite akaga ufite ikibazo gikomeye ahuye nacyo cyangwa se arimo kubona kirimo kumusatira mu buzima bwe aya magambo ayandika abasobanura bibiliya bagerageza kuvuga yuko Dawidi aya magambo yanditse ageze mu zabukuru Dawidi muramuzi akiri umusore muramuzi ukuntu yishe Goliyati Dawidi muramuzi ukuntu yarwanyije abanzi b'Imana akabatsinda igihe cyinshi cyane Dawidi muramuzi ukuntu yari intwari ikomeye cyane ariko n'ubu ngubu suvuga ko atari intwari ahubwo mu by'uko yarageze mu myaka nyine y'ubukure ku buryo hari bimwe abona nyine ko atakibashije mu buryo bw'imbaraga z'umubiri zisanzwe aya magambo yayandika yayanditse abasobanura bibiliya abasobanura ko yayanditse mu gihe Abusalomu umuhungu we witwa Abusalomu yari yamwigometseho ndetse yamukoreye kudeta Abusalomu yiteguye kumusimbura rwose ndetse Dawidi ageze aho ahunga Abusalomu umuhungu we Abusalomu reka muvugeho gato Abusalomu yishe Amunoni yari umuvandimwe we Abusalomu nyine ubwo Amunoni yari yasambanije mushiki we witwa Tamar Abusalomu yica Amunoni hanyuma amaze kumwica ashaka noneho no kugira ngo yice Dawidi amusimbure ku ngoma Dawidi ahunga nyine umuhungu we Abusalomu byaje kurangira Abusalomu nyine apfuye ariko atari Dawidi umwishe apfuye mu rundi rupfu mu rupfu mbese twavuga ko ari nk'impanuka yahuye nayo kuko yaguye ni igiti cyamwishe yahagamye mu giti nuko biragira gutyo ariko Dawidi ahangaha ndashaka kuvuga ko Dawidi yanditse amagambo ageze mu ntege nkeya z'umubiri z'ubusaza noneho abwira Uwiteka ati ni wowe mpungiyeho singakorwe n'isoni kuko gukiranuka kwawe unkize untabare untegere ugutwi unkize umbere urutare rw'ubuturo aho nzabasha kujya mpungira nkuko ari umuntu witeguye kuzajya ahunga agahungira
urutare rw'Uwiteka agahungira mu Uwiteka akajya mu rutare rw'ubuturo rw'Uwiteka. Dawidi ahangaha nubwo navuze ko yari afite ikibazo cy'umuhungu w'Abasalomu wari ushatse kumuvana ku bwami no kuba yanamwica, ariko Dawidi mwibuke ko mu buzima bwe hafi ubuzima bwe bwose kuva yica Goliyati ugakomeza yagiye yica abanzi b'Imana benshi, yagiye yica abanzi ba Isirayeli benshi ku buryo mbese yari afite abanzi impande zose. Noneho Dawidi yisanga cyangwa se abona ko imyaka agezemo mu by'ukuri abanzi be ntaho bagiye barahari, abona ko bitoroshye uretse na Abusalomu n'abanzi be ntibari bamworoheye. Yumvaga ko igihe icyo ari cyo cyose bashobora kumutera bakaba banamutsinda rwose, ariko nyine kuko yizezaga Imana yewe ntabwo yigeze aho yumva bamutsinda, ariko yari afite impungenge z'imyaka agezemo n'imbaraga yumva asigaranye, yumva ageze mu gihe yumva ko agomba gutabaza Uwiteka kugira ngo amubere ubuhungiro ajye amuhungiraho igihe byakomeye. Aya magambo rero ushobora kuvuga uti ese aya magambo pastor atubwira ni amagambo agamije iki? Aya magambo Imana yampa mu kanya, Imana yanyeretse ko hari abantu bageze mu zabukuru bakoze umurimo w'Imana ariko bakaba bageze mu zabukuru. Uwiteka yanyeretse ko hari abantu bakoreye Uwiteka ariko kubera n'uburwayi bakaba bageze mu ntege nke, kubera uburwayi ntibagifite imbaraga nk'izo bari bafite cya gihe bakiri bazima. Uwiteka anyereka yuko hari abantu bari kubona abanzi babo babarusha ingufu. Uwiteka anyereka yuko hari abantu bakeneye kumvira ijambo, ariko abo bantu Uwiteka ntumyeho ni abantu bakoreye Imana, ni abantu bagendanye n'Imana, ni abantu bakoze umurimo w'Imana, ni abantu bakijijwe, ni abantu babanye n'Imana, ni abantu mbese mu by'ukuri bameze nka Dawidi uko yabayeho, uko yabanye n'Imana. Ariko noneho bakaba bageze ahantu nabo bavuga bati Imana uzi ko twakoze umurimo wawe, uzi ukuntu twarwanye intambara nziza yo kwizera, uzi ukuntu twabanye nawe, uzi ukuntu ibintu byageze neza hagati yacu nawe, ariko Mana aho tugeze imbaraga zacu uko tubona zingana aho bigeze aha turagusaba ngo noneho nawe wibuke imirimo twakoze, nawe ube mu ruhande rwacu udutabare, utubere ubuhungiro, utwumve, udutegere amatwi, udukize. Mbese burya Imana hari igihe umuntu ashobora kuba gusa nk'aho yishyuza, si ukwishyuza yenda ibi byacu byo kwishyuza nk'abantu bagenzi bacu, ariko ni hahandi umuntu avuga ati Imana wibuke imirimo nakoze, wibuke ibyo nagukoreye, nange urabona igihe ngeze, ibyo ngezemo, urabona aho ngeze, aho ubuzima bungejeje, aho uko mpagaze uyu munsi Mana, nawe nk'uko cya gihe nakurwaniye ishyaka, narwanye ishyaka kugira ngo icyorero cyawe gisugire, uzi ukuntu cya gihe ndetse nagize n'abanzi benshi kubera wowe, ngira ngo nyine nguheshe icyubahiro mu bantu, uzi ishyaka nagize Mana mu murimo wawe, uzi ukuntu narwanye intambara yo gukizwa, uzi ukuntu byari bimeze, ariko Mana aho ngeze nawe ntabara mwami, ngeze ahantu nanjye ngutabaje, ngo Uwiteka niwe mpungiyeho singakurwe n'isoni. Dawidi ati niwe mpungiyeho gusa kuko ndabona ibindi byankomeranye, Abusalomu ameze nabi, abanzi banjye bari hirya no hino. Dawidi ati Uwiteka niwe mpungiyeho singakurwe n'isoni, Mana uzi ko cya gihe nanjye nakoze ku buryo abantu badasuzugura izina ryawe, uzi ko cya gihe nakoze ku buryo Goliyati mwica kuko yirirwa agatuka izina ryawe, ariko noneho Mana nanjye nguhungiyeho singakorwe n'isoni, nanjye ngeze aho numva gukeneye kurusha ikindi gihe cyose cyatambutse, Mana nguhungiyeho singakorwe n'isoni,
kuko gukiranuka kwawe untabare unkize unkize untabare urumva ko yavuga ati unkize abanzi banjye untabare kubwa abanzi banjye untegere ugutwi unkize wumve gutaka kwanjye reba uko bimeze reba uko nabusaroma mereye mwami ntegere ugutwi unkize umuhungu wanjye ari hafi kuba yamvana kuri iyi si ngo umbere urutare rw'ubuturo aho nzabasha kujya mpungira Dawidi ati ndashaka ko umbera urutare rw'ubuturo aho nzajya nza nkajya mu rutare nkajya mu ibuye rikomeye nkajya mu rutare rukomeye rw'Uwiteka nkahungiramo abashaka ntibambone abarasimyambe ntibampamye abanzi bange ntibashoboye kunyishima hejuru mana nanjye ibuka ibuka ya myaka mwami nkiri muto y'ukuntu nakoze ukuntu narwanye ishyaka ryawe nanjye mu mwami tugeze mu zabukuru nanjye ntabara mwami ndagukeneye mbese dukwiye kugira ahantu dusa nk'aho tubwira imana ati mana wibuke cya gihe nabe noneho turagukeneye cyane cya gihe twakoze ibyo dushoboye byose ariko tugeze mu mwami aho tugukeneye kurusha ikindi gihe cyatambutse Mwami Yesu dutabare niwe mpungiyeho sigakorwe n'isoni kuko gukiranuka kwawe unkize untabare untegere ugutwi unkize umbere urutare rw'ubuturo aho nzabasha kujya mpungira iri jambo rya Dawidi iri jambo Dawidi yavuze ndategeza ko ari benshi barimo kuryumva bavuga ati iri jambo ni iryacu natwe Uwiteka niwe duhungiyeho birakomeye twakoze iyo bwabaga twageze gute ko turashaje tugeze mu zabukuru babanze bacu ntabwo tukibashije kubiruka nka imisozi ngo tubatsinde ahasigaye nahawe twakoze ibyo twari dushoboye tukiri abasore twakoze ibyo twari dushoboye tukiri bazima noneho tugeze mwami nahawe ntabwo tukiruka nka ya imisozi ngo tubiruka nka tubatsinde biragoye kuko tugeze mu myaka nyine imeze gutya nko kubibona Uwiteka niwe duhungiyeho rero mwami haguruka dutegera ugutwi niwe duhungiyeho niwe buhungiro bwacu Uwiteka uyu mwanya ndamwinginze mu izina rya Yesu kugira ngo yumve abamutakira bose bageze bavuga bati mana iyi myaka turimo si yayindi ya cya gihe niwe duhungiyeho dutabare udukize utabare kubw'abanze bacu uturwanire kubw'abanze bacu twe gukorwa n'isoni mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe abaryumvise n'abazaryumva ni wowe ubazi ariko kuko buri wese agutakira nk'aho avuga ati wibuke ya myaka myiza twagiranye wibuke ibigwi twagize cya gihe none tugezeho mwami Yesu nako tubona ko dushaje hari intambara zimwe na zimwe tutagishoboye ubu ngubu ariko turagusabye mwami ngo tubere ubuhungiro aho tuzabasha kujya duhungira abanzi bacu ntibatubone ntibatugereho ntibaduhamye iryo sengesho mwami rya Dawidi ndakwinze kugira ngo abari kubisenga n'abazarivuga ikindi gihe uzajya ubumva kandi ubasubize mu izina rya Yesu amen
Ni utwikorerera